ntagera kumvaho yasohotse akifuza kumenya ibya Reyo ibya Peri akifuza kumenya ibya filime akamenya iby'abasitara arabahanze arabati akifuza kumenya icyorezo niba bamaze gupfa bangahe akabihagurukira amaso akayakanura akabyitegereza ahantu ya Imana nawe muri mwe turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ni ishimwe ko iduhaye uyu munsi ikabiduhaye n'uyu mwanya. Mbere yo gukomeza nitwa Mukeshimana Emerita, twi ku izina rya Mama Charlene, ndo mu mama abana batanu. Imana nihabwe icyubahiro. Ndabashuhuje rero kandi ndabakunda n'Imana irabakunda. Ndasuhuza abari mu Rwanda mu bihara zitandukanye, ndasuhuza abari mu bihugu bitandukanye by'amahanga, ndasuhuza abashinzwe umutekano by'umwihariko, ndabashuhuje mu izina rya Yesu aho muri mu butumwa bw'amahoro, aho muri cyane cyane abari mu ishyamba rya Nyungwe n'abari ku mihanda itandukanye muri gucunga umutekano, abari muri aka kazi gakomeye turimo kubera iki cyorezo cya COVID-19, nimukomere Imana y'amahoro ikomeze kubitaho, n'abaganga n'ukuri mwese Imana y'amahoro ikomeze ibazigame kandi ikomeze ibane namwe. Imana rero nishimwe cyane, turayishimiye, turabishimiye, turayishimiye tubikuye ku mutima kubwo kugira neza kwayo. Imana yaturinze ikaba iduhaye uyu munsi, ikaba yawuduhanyemo n'ijambo ryayo, nihabwe icyubahiro. Nkomeje kubabwira ngo nimugatake nk'abatagira Imana, nubwo bikomeye, igitorezo gikomeje kwiyongera, ariko Imana yacu turi kumwe, ntabwo turi twenyine muri ibi bibazo, Uwiteka turi kumwe kuko ari amaboko yacu. Hanyuma rero dukomeze kwirinda tunasenga, niko nagiye mbabwira, gusenga tubigerekeho no kwirinda, kwirinda tubigerekeho no gusenga, kuko gusenga byonyine bitavanze no kwirinda nta mumaro, no kwirinda kutagira gusenga nabyo nta mumaro. Dukomeze twubahirize amabwiriza, dushyiramo metero, kwambara agapfukamunwa neza kandi dukaraba inshuro nyinshi, dutahe kare nk'uko bitegetswe, ariko tubigerekeho kubaha Imana, tubigerekeho no gusenga, ibyo bizatugirira umumaro kandi nimukomere cyane. Hanyuma nongeye kunezerwa cyane kubw'ijambo ry'Imana, kuko kuvuga ijambo ry'Imana biranezeza kandi bituma nishima, kuko kuvuga Imana ni byiza cyane, nge ndabyishimira iminsi yose. Hanyuma nawe Imana iguhe umugisha kubwo gukurikirana amagambo y'Imana. Hanyuma turebe ijambo ry'Imana ryo muri iki gitabo ibyahishuriwe Yohana, igice cyaho cya mbere umurongo wa gatatu. Dusome ijambo ry'Imana ryahishuriwe Yohana, igice cya mbere umurongo wa gatatu, dusome mu izina rya Yesu. Hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakayitondera, bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Tugiye kongera dusubiremo. Hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Imana nishimye cyane. Ndashaka yuko uyu munsi tuganira iri jambo ry'Imana, kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Ndashaka mbabwire ngo intego y'ijambo uyu munsi, ndashaka kubabwira ngo kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Ndabisubiramo. Ifite intego y'ijambo ryo kubabwira ngo kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Kwitondera ubuhanuzi bwo muri iki gitabo, kuko igihe kiri bugufi, kiri hafi kugira ngo gisohore. Kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo, kuko buzasohora.
kwitondera ubuhanuzi buri muri iki gitabo kuko buzasohora. Ubuhanuzi budutunganya, ubuhanuzi butwigisha gutinya Imana, ubuhanuzi butwigisha gukunda Imana, ubuhanuzi butwigisha kuyikorera, ubuhanuzi butwereka inzira tunyuramo, ubuhanuzi budukura ubuyobe imbere, ubuhanuzi butwereka aho gukandagira, ubuhanuzi buduhitiramo ibyiza n'ibibi, dore ubuhanuzi bukuru buri muri iki gitabo. Imana yacu ni ishimwe. Yohana, iki gitabo nagikuyemo ibyigisho byinshi, ariko uyu munsi ndashaka kubabwira ngo twitondere ubuhanuzi buri muri iki gitabo. Aya magambo yavuzwe nande? Mu gice cyaho cya mbere, mu byahishuwe, uhereye nko ku murongo wa mbere, ni amagambo Yohana yeretswe ngo ayerekwa ari ahandi hantu. Aricara akavuga ngo njyewe Yohana najyanywe mu mwuka, ngo ngiye kumva ngo numva ijwi, ngo numva ngo ijwi risuma aho nari ndi, ngo nkebutse ngo ndaribura, ariko ngo ngiye kwerekwa ngo mbona ngo ibitereko by'amatabazi, ngo mbona n'umwana w'intama w'Imana, ngo yambaye ikanzu, yambaye ikanzu. Avuga ibintu byinshi Yohana uyu. Aya magambo yayabwiwe ari ku kirwa Ipatimo. Avuga amagambo meza, aravuga ngo njyewe Yohana imbata ya Yesu. Haleluya! Icyama ngo tube imbata, kubatwa, kuba imbata. Abantu bajya baba imbata z'inzoga, bakaba imbata z'ubusinzi, umuntu akabatwa n'ubusinzi ku buryo yabuze inzoga atasinzira. Abantu bakabatwa n'ubusambanyi ku buryo atasambanya atahumeka. Abantu bakabatwa n'amagambo ku buryo batavuze barwara umuntu. Abantu barabatwa, barabatwa. Ariko icyamuka imbata ya Kristo nk'uko Yohana yavuze. Nimba hari ikintu cyiza ni ukubatwa n'umwami. Umwami arakubata, arakubata akakubohera inyuma, arakubata bikajya mu maraso, arakubata bikajya mu magufwa no mu misokoro, bikajya mu bwenge no mu bitekerezo. Nkwifurije kubatwa n'umwami. Ngo njyewe Yohana imbata y'umwami, ngo uwo musangiye amakuba no kwihangana. Mbega umugabo mwiza Yohana mukunda ko banumva yaba Yohana nk'aba Yohanita. Kandi niko biri, nanjye mba numva narageze ikirenge muke, banumva ashaka kubatwa n'uyu mwami. Ngo njyewe Yohana imbata y'umwami, ngo uwo musangiye amakuba no kwihangana. Njye mba numva nabwira abantu basangiye na Yohana amakuba, ariko ntimusangire kwihangana. Kandi nusangira na Yohana amakuba mugasangira kwihangana, uzagira iherezo ryiza nk'irya Yohana. Kuko ntago Yohana, ntago Yohana, reka mbabwire, Yohana ni umugabo uri ahandi hantu. Mbese baraturindiriye bariya n'abagabo b'intwari bazicazwa ahantu habo hawe bonyine. Ndabizi neza ko hari abantu batazatinyuka kwicara iruhande rwa Yohana, kuko bari gukora mu gihe cyabo. Ariko natwe abo mu gihe cyacu tuzicare mu myanya twateguriwe. Mana ishimwe. Nari ndi kubabwira ngo Yohana yaravuze ngo abo dusangiye amakuba no kwihangana. Kuki dusangira amakuba na Yohana ariko ntidusangire kwihangana? Ndashaka kukwifuriza ngo dusangire amakuba na Yohana. Turayasangiye n'ukuri, yababajwe ibye, natwe tubabazwa ibyacu. Nta muntu uzababara uko undi yababaye. Ufite umubabaro wanjye, nanjye mfite uwanjye. Icyo nzi nuko ntawe utazababara. Uri kuri uyu mubumbe. Umwe we yaravuze ngo uwitara karangira cyagushakira ibirungo, kuko gahunda ni ugukaranga kandi tugashya, tugahumurira abandi, tukanabaryohera. Mbifurije gusangira na Yohana amakuba, ariko mugasangira nawe no kwihangana. Hanyuma ngo uko Kristo yagiye atuma Yohana, yagiye amutuma ku matorero angahe? Arindwi. Ntabwo ndi buyavugeho, ntabwo niyo nshaka kwigisha ko uyu munsi, ahubwo mvuga ukuntu Yesu yaje ngo yahabwaga n'Imana ubutumwa, ngo hanyuma ngo Yesu nawe ngo akabuha Yohana, ngo kugira ngo abwire abantu ngo bizaba. Kandi bizaba, nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Mureke mbabwire,
Imana yakubwiye ko uzaryo kabona urarinda. Burya niye vuze ngo inzara nayo burya iraza. Imana yakubwiye ngo nzaguha icyubahiro. Kiraza ariko yivuze ngo nzaguteza cyane. Byose biremera byose bituruka mu kuboko kwanjye. Nta jambo Imana ivuga ngo rigare, nta byigeze bivugwa n'iki gitabo. Iki gitabo nta kintu kigeze, nta jambo ryavugiwe hano ritazasohora na rimwe. Kandi mureke mbabwire, Yesu yagiye hano abantu bajye bahanura kuri Yesu bavuga ukuntu azapfa, mwarabibonye byarabaye. Kandi bavuga ukuntu abahanuzi bamuhanura ataraza, hari abamubonaga ati ndamureba, ariko nduyu ntabwo ari ubu, ndamwitegereza ari hafi. Barapfa bapfuye batamubonye, ariko yaranze aranze. Bavuga ukuntu azagambanirwa, ibyo yaragambaniwe. Bavuga ukuntu azagambanirwa na bene wabo, ubwo niko byagenze. Bavuga ukuntu bazamubamba, barabihanuye baramubamba. Bavuga ukuntu azapfa, amaso yacu arabibonye. Bavuga ukuntu azazuka, twarabyitegereje. Ariko abahanuzi bavuga nuko azagaruka. Mureke mbabwire, kuba baravuze ko azapfa bakavuga ko azazuka bikabaho, bakavuga ko azajya mu ijuru, abo bahanuzi akaba yaragiye. Nagira ngo mbabwire ngo no kugaruka kwe nako kuzabaho. Imana ihabwe icyubahiro. Ndumva nezerewe kubwo ijambo ry'Imana. Nta jambo rero Imana ivuga ngo rihere, ibyo yavuze no kubikora izagira gute, izabisohora. Hanyuma ngo rero Yesu aza kwiyereka Yohana. Mureke mbabwire, uyu Yohana Bibiliya ivuga iki ngo yari ari mu kirwa i Patimo. Ipatimo nta biryo byari bihari. Ipatimo byari ibisimba by'inyamaswa ngo ndetse by'inkazi. Ipatimo nta muntu wari kujya murirayo Yohana. Ubundi hari ahantu umuntu agera akerekwa Ipatimo. Kandi Ipatimo niho ngo bari bategereje Yohana ko agiye gupfira. Kumbi niho agiye kwerekwa iby'amatorero arindwi. Kumbi niho agiye gukura amagambo meza y'ubugingo, ngo hahirwe umuntu wumva ibiri muri iki ubuhanuzi bwo muri iki gitabo, ngo yamara kubwumva ngo akanabwitondera, ngo kuko bwose buzasohora. Ubwo nashakaga kubabwira ngo intego y'ijambo ni ukwitondera ubuhanuzi bwo mu gitabo cy'ijambo ry'Imana, kandi tukabwitondera kuko buzasohora. Nimba Imana yavuze ko ijuru rihari, rirahari, ariko n'ikuzimu harahari. Tubikire mu mutwe, tubyitondere. Ariko ngo Yesu aza kubwira Yohana, amutuma kuri ayo matorero arindwi, yavuze mu magambo meza. Aravuga ngo ugende ubabwire ngo uwa mbere, ngo kandi akaba n'uw'imperuka. Mbega ijambo ryiza! Niwe ugutumye, ugende ubabwire ngo uwa mbere akaba n'uw'imperuka, niwe uvuze aya magambo. Reka mbabwire, abantu baba aba mbere ariko ntibaba imperuka. Uwavuga ko uri imperuka ejo ko tuzapfa bakagushyingura, ariko Yesu aravuga ngo uwa mbere akaba n'uw'imperuka. Ubabwire ko ari we ugutumye, kandi ubabwire ngo wapfuye, ngo hanyuma ngo akaba yarazutse akongera kubaho, ngo niwe uba ugutumye. Ngo wongere ubabwire ngo ufite inkota ikebera mugi yombi. Undi hari abantu biyemera bikababera. Undi aya magambo yari arimo confidence. Ibaza ariko uwa mbere akaba n'uw'imperuka, iryo jambo nta mwana w'umuntu warikura mu kanwa. Mwaka sibyo ko hari iterime yaje ivuga ngo ngura uwa mbere ukaniheruka. Reka uwa mbere akaba uw'imperuka n'ikirisita, kuko ngo niwe wanapfuye ngo arazuka ngo arongera abaho ngo nubariwe, ariko ngo akaba afite n'inkota ikebera mujyayo abiri. Aya magambo rero yagaragaza icyubahiro n'igitinyiro cya Kirisito. Kuba waba uri inshuti y'umuntu ufite inkota ikebera mujyayo abiri, iyo ni ijambo. Burya Yesu ashobora kugukebesha ijambo, akaguhinguranya rikakurangiza, rikakubaga neza. Ubu hari abantu batabazwe naryo. Mujye muvuga nuko mutarahura n'iri jambo. Iri jambo rirakubaga, rikakubaga, nyuma rikakudoda, rikongera rikaguteranya. Kandi uwabazwe n'iri jambo agira uko asa n'uko areba. Imana nihabwe icyubahiro. Inkota ngo afite inkota ikebera mugi yombi. Inkota ikebera amugi, ntabwo ari icyuma gikebera mugi yombi, ni inkota ikebera mugi, ni ijambo ryayo. Kuba rero waba ukundana n'uyu mugabo ufite inkota ikebera mugi yombi, burya ubukomeye.
Ese umuntu ntamenyana na gitifu yarangiza kwica gasozi. Uzi iyo umuntu aziranye na mudugudu nta wamukira. Uzi iyo umuntu afite mwene wabo afande arabigendera. Ariko kumenyana n'umuntu ufite inkota ikebera mu giyombi. Natwe tugomba kubigendera di tugomba kubiryamana tugasinzira tugomba kubigendana bikatubera ifiyeri arongera aravuga ngo nuwapfuye ngo hanyuma akazuka na nisa hakabari ariko ibaze kumenyana n'umuntu ukantahereye ariko kuki yewe sinzi imana ijye mfasha ibintu bigende hari ibintu bigendemo no mu maraso no mu misokoro imana igiherekeza ya magambo abinjiremo muyafate nkuko nayo yafashe hayiyumva mureke mbabwire umuntu kumenyana n'umuntu wapfuye hanyuma akazuka kongera akabaho kwabonye abantu bapfa ariko aho bazuke ntabo twigeze tubona uyu mwami niwe wenyine wapfuye hanyuma arazuka noneho iyo umuntu rero umuntu ufite ubushobozi bwo gupfa no kuzuka bafite n'ubushobozi bwo kuzura bapfuye uyu ni umwami uzura ni umwami uzura ni umwami uzahura ni umwami wegura ni umwami ukomeye aya magambo yagaragazaga igitinyiro n'icyubahiro Yohana avuga ati niwe untumye njyewe natumwe n'uwapfuye akazuka akaba akiri natumye n'ufite inkota ikebera mu giyombi Imana ihabwa icyubahiro natumye n'uwatangiye akaba mbi akazanaheruka Yeka ya magambo ya magambo nyagabane reka nze ntarenge ariko niyo magambo yagendaga akoresha hanyuma akora avuga n'irindi jambo iyo yamaraga gutanga message yaravugaga ngo unesha haleluya unesha azambikwa ikamba ubundi abantu bazi ko umuntu yanesheje ahabwa igipangu bano bazi ko umuntu yanesheje ahabwa ikimodoka cyiza niko mubimenyere muzi ko umuntu unesha bamuhemba umugabo bakamuhemba umugore muzi ko umuntu unesha ahembwa icyubahiro niko mubizi muzi ko umuntu unesha ahabwa inota muzi ko umuntu unesha ahabwa promotion mu kazi ntabwo ariko biri unesha azambikwa ikamba Data yateguriye abamwizeye n'abamwemeye barashobora kumva ikamba ukumva n'akantu gato basi niba inyihereye ibirayi niri niba inyishyuriye credit ikamba ntabwo ari rimwe ry'abamisi Rwanda ikamba haleluya ikamba unesha zambara kandi ngo unesha ubwo ntabwo Yesu azatinya kwatura izina rye imbere ya data ubwo ntabwo nzatinya kuvuga izina rye imbere ya data hari umuntu ujya kuguprezenta ku muntu ukomeye kumva nawe uraryoshye ariko ngo ntabwo nzatinya kwatura izina rye imbere ya data ikamba ni ikamba ritangirika mana ishimwe ikamba ni ikamba tuzambara amarira atakiriho ni ikamba tuzambara bigakuraho imibabaro n'imiborogo ni ikamba tuzambara guterera dukorera imana tunatambika bitakiriho ni ikamba tuzambara kuruha no kugoka byarangiye ni ikamba niri tugera ku mutwe ni ikamba tuzazeta ibyo byose mana ishimwe hanyuma ndashaka mvuga ibintu Yohana yaravuze ngo hahirwa umuntu usoma aya magambo yamara kuyasoma akayitondera ngo kuko aya magambo ngo n'ubuhanuzi buzasohora ubundi hari ukuyasoma reka mbere kuyasoma ikamere kuyasoma ya magambo yasoma usoma ijambo ry'Imana ngo hahirwa urisoma munyemerere tuba ariho duhera usoma ijambo ngo ni umunyamahirwe ariko ntabwo ari uko urisoma gusa ariko nibura n'urisoma ni umunyamahirwe impamvu Yohana yavuze aya magambo ni uko yari azi ko abantu benshi badakunda gusomera ijambo
umuntu agera kumva yasohotse akifuza kumenya ibyareyo ibya peri akifuza kumenya ibya filime akamenya ibya basitara arabahanda arabati akifuza kumenya icyorezo niba bamaze gupfa bangahe akabihagurukira amaso akayakanura akabyitegereza ahanduye bangahe hakize bangahe akamenya kubikurikirana umuntu agakurikirana filime iya ntuza noneho igeze hehe yewe we noneho aka Nigeria kazi yewe ya yindi Tanzania ye baba we ya barati arya ni barati sinzo ko babita bana baje aka filime ka barati hasota ka iki ikindi gice cyaje ye baba we tugeze kuri episode ya kane nzazirangiza mugira amatsiko yo kubisoma ntacyo byari bitwaye ariko amatsiko mugira yo gutanga umwanya ku bitagira umumaro erega ngo kwitoza ko umubiri kugira umumaro muri bike ariko kwitoza kuba imana bigira umumaro muri byinshi mugasoma umuntu agasoma comment igihumbi umuntu agasoma comment 300 akazisoma 500 ugashishikarama ukazisoma ariko kabutamenya no murongo umwe wo muri bibiri ariko umukozi w'imana Rabbi ngo hahirwa usomera ijambo urisoma agasoma ijambo di sinkubujije kukureba filime si icyayi ikibazo ni ukutwarwa nazo ukazirangariramo umutima n'ubwenge bikabayo ugasoma uzi kugira ngo umuntu ahure n'ikibazo ahamagara abantu mbigenze nte nyamara ufite umuyobozi iri jambo wicaye ukarisoma ugahamagara imana ukarisoma ikari gusobanurira kuko atari nyama n'amaraso niwazongera kwiruka mu bahanuzi niwazongera kwirirwa uhamagara ngaho akabazo kose mukozi w'ima mbigenze gute akabazo kose uhuye mukozi w'imana we uzi kugira ngo wirirwe baririza inzira kandi hanirimo umuntu nkawe utunze bibiri yaranaguhenze noneho nkagaya n'abatagira bibiri umuntu agahinduranya ibitenge umuntu agahinduranya amashakoshi umuntu agahinduranya amapantaro umuntu agahinduranya isaha umuntu agahinduranya amaherena umuntu agahinduranya imisatsi umuntu agahinduranya imyenda umuntu agahinduranya ariko ngo wabuza ya bibiri koko ariko umukozi w'Imana aravuga ngo hahirwa usoma iki gitabo cy'ubuhanuzi akomeza kuvuga irindi jambo ngo ntabwo ari ukurisoma gusa hariho no kurisohora hari ugusomera ijambo ikagenda rikaba mu mutwe imirongo ukayishyira mu mutwe ntabwo bihagije ngo mwafashe bibiliya mu mutwe ntabwo ibyo bihagije ngo muze kuzisobanura neza ngo muri abambere ngo muranazigisha ibyo byonyine ntibihagije ahubwo hakabaho no kuyisohora aya magambo wamaze kumenya mukozi w'ima sinkubwiye ngo ngwinubwirize siyo mpano zawe ariko buri wese afite uburyo avuga mu butumwa niyo uhumurije umuntu ukamubwira uti wigwa hari imana itabara ukamwereka aho warisomye burya nawe ubukoze umurimo w'imana gusohora ibintu ntibigapfa birebera abantu ntibagapfe kubera ijambo kandi uri ryamanye ntibagapfe kandi ufite ubuhamya waha abantu naho ngo gutanga ubuhamya ngo ni ugutanga ubujajwa oya gutanga ubuhamya si ukurondorwa si no kujajwa ni ubuhamya bugaragaza ko Imana iriho bugaragaza ko Imana ikora bugaragaza ko Imana itapfuye bugaragaza ko nta joro ridacya ubuhamya gusoma ijambo ukarisohora ukaribiba abantu bagakomera bagakira bagahumurizwa akava muri mu bibi uzukuna abantu bikunda uzukuna abantu ari ibisambo mu by'umwuka bundi iyo umuntu yahahiye ahantu hamake kandi akahabona ibintu byiza agenda harangira inshuti ze kugira ngo zizajye guhahirayo ntabwo ijambo twamenya ari ryo kwihererana ni ryo guha ku bandi kugira ngo bahembuke nk'uko twahembutse
Hako suzahisha hawa guzi jipenye chiza. Uhishu mutayari wakudodeye. Uhishu kunu wachuruje. Uhishu kunu wa uungute. Uhisha hawa ranguriye. Uhisha ni jambargi imamu. Watanze jambargi imamu na rijagu hembu. Yena wandi waga hembu. Uzikumu na terimbe na kumbana wandi niwa terimbe. Kuburijumu na kugiata kukomande likuwa likeza wakata doje. Uka muhishu mutayari. Ngotaza averu kwa kaa wari kamula nangashowa ye koko. Ricorda Romeo. Why you need a hoa here, Bandi? Never baga here. You go to Muna Quedera, a rimne so, a cuba zucumia, truza conguca, ukabimuhish. Uta terim bera som. Usaba go som, but one didn't watch. Young was a comet as a courage. Hanuma wa maracuri so horrid jamborgi man, wa maracuri so hor. Yaso hotel, why had he been Jemuvan? Ukadia no could become a motive. Jean Bawabit and Momotimani were embedded in Jirumuma. Could it patch a hano move go? Mumut Kurikabam Ukadia no can what it gish. Utari fit a Momotima, the way the way of them one navy till Jamber down. Momotim, could young one has a good tomorrow. Man shame, man have the chuba. Hanyuma ndashaka kuvuga kuyitondera nimyitondera iri jambo iri jambo iyo mugiye kuri pfobya muravuga ngo bibiliya ni igitabo nk'ikindi oya ngo yanditswe n'abantu ngo ariko kuri bibiliya ni igitabo cyanditswe n'abantu badasanzwe n'abantu bahumekewemo n'umwuka w'Imana ntabwo ari umwuka w'ubwenge ntabwo ari umwuka w'ubuhanga ntabwo ari umwuka w'ubunararibonye ntabwo ari umwuka w'ubuvumbuzi ni umwuka w'Imana ryahumetswe n'umwuka w'Imana ibitabo ni byinshi muri iyi si iki gitabo wagikira ku murwayi agakira iki gitabo mwubaho ubuhanuzi burimo iki gitabo cyakuzanzamura wazahanye iki gitabo kikugira umugabo kandi uri umugore igitabo iki gitabo cyo kugira muzima kandi uri umupfu iki gitabo cyo kugira umunyakuri kandi uri umunyabinyoma iki gitabo ndagikunda iki gitabo wakiseguruka abone ibitotsi uri mu gihe cyo kubibura haleluya iki gitabo cyuzuyemo amahoro naho utabona aho yakuru iki gitabo cyagutwara cyonyine nta yindi ntumwa nta wundi muhanuzi cyagutwara cyagufata ukuboko cyagusindagiza haleluya cyakurinda gutsikira cyatuma ukomera cyatuma waka cyatuma ugira imbaraga cyakugira inama iki gitabo muzakimbaza ubundi iki gitabo gifite nta wundi musada bakugira inama bakugira inama si iki gitabo bababwiye ko nta bujyanama bubamo ngo cyane yaberwa bakurandata ngo rwe bakurembarembya hudutoki wigeze nka wa mwami n'amani wari ufite ibirebembe ngo yashakaga ko bamurembarembya hudutoki so ntoki zanyu wa mushaka ko babarambika ku ibiganza corona yarateye aye yateye ubirabujijwe no gusuhuzanya ni gutyo ibiganza bishyushye buracyabirambika ku bwangwa byemewe iki gitabo umva mubwire iri jambo riri hano ubu buhanuzi ngo mubwitondere ngo kuko buzasohora iki gitabo wakirambika ku mutima wawe ubabaye ukagikuraho wishimye wagishyira ku maso yawe uri kurira ukagikuraho uri guseka iki gitabo ndacyuba kandi na nyiracyo ni umunyacyubahiro aha hano aha harimo ijambo rihumuriza ifupfu habamo ijambo rihumuriza abapakazi habamo ijambo ushobora gusoma ugiye gupfuga ituzuka hari ijambo wabwira abarwayi hari ijambo wabwira abafunze aha hari ijambo wabwira abatagira shinge na rugero hana harimo ibyo kurya by'umwuka aravuga ngo amagambo ubuhanuzi buri muri iki gitabo ngo mubwitonde
kuko buzasohora. Mureke mbabwire. Usibye abantu bahomye batareba, bamwe Yesu yavuze ngo nimubambwirire ngo nubwo muvuga ngo murareba ariko muri impumyi. Ngo nubwo muvuga ngo murabakere ko murabakene ngo ndetse muri nabatindi bakubabarirwa. Iri jambo ryo rivuze bari kuvuga ko natukanye. Yasabye ngo nabatindi bo kubabarirwa. Ariko nimureke mbabwire. Iri jambo ni ijambo ryihagije. Umuntu abashije kureba neza kandi umuntu abashije kumva neza kumvira ijambo wazajya umenya iby'iminsi n'ibihe utavuye aho. Mana nitugirire neza. Hano harimo amagambo y'ubuhanga, harimo amagambo y'ubumenyi, harimo amagambo meza, harimo amagambo yakubyibushya mu gihe cyo kunanuka, harimo amagambo yagukomeza. Kandi si ibyo umuntu utareba, ibintu byose byavuzwe muri iri jambo cyarasohoye. Ubu n'umuntu udasenga azi ko hari ibintu byasohoye kandi byavuzwemo hano. Ibi bihe birushya, ibihe birushya byavuzwe n'iri jambo byaramije. Kandi ni ibihe birushya utarasa ngo bikubite isasu, ni ibihe birushya utaha ibinini ngo biveho, ni ibihe birushya utaganira nabyo, ni ibihe birushya bigomba kubaho. Ngo abantu bazanga abandi byavuzwe n'iri jambo, ubugome buzagwira byavuzwe n'iri jambo, ngo abantu baziyitirira Kristo byavuzwe n'iri jambo, bazakora ibitangaza mu izina ry'Uwiteka byavuzwe n'iri jambo, ngo bazababwira ngo nimwiyizere hano niho Imana iri byavuzwe n'Uwiteka, ariko ngo ntimuzagende muzahamaho muzabahora. Twubahe ijambo riri muhano. Nyamuneka ubahire ijambo. Iri jambo rya gutambutsa, iri jambo rya kuburanira, iri jambo rya kuvuganira, ijambo rya kubera umucyo mu gihe cy'umwijima, iri jambo rya kubera amahoro, iri jambo rya gucungira umutekano, iri jambo rya kongerera iminsi yo kubaho, iri jambo rya kurinda gukenyuka, iri jambo rya gukura mu kabari, iri jambo rya gukura mu byaha, iri jambo rya kweguraho shitani yakwegetse ukongera kwema, iri jambo rya gukura mu bibi, iri jambo rya kuzanzamura, iri jambo ryizere kandi uryiringire. Rifikoranye ubuhanga, ririmo ubwenge bw'Imana, ririmo imbaraga, ririmo ubushobozi. Reka turekere. Nkwifurije kwitondera iri jambo. Niri kubwira ngo ntukagambane, uramenye ntukarikore. Ukabikora. Niri kubwira ngo ugire urukundo, iri jambo ujye urigira. Kandi niri kubwira ngo ujye ubabarira, nyamuneka ujye ubikora. Iri jambo niri kubwira ngo reka gusinda, va mu nzoga, ujye uhita ugira vuba. Iri jambo niri kubwira ngo reka ubusambanyi, ujye uhita ubikora. Niri kubwira ngo va mu matiku, ntukayajyemo. Niri kubwira ngo va mu magambo, ujye ubikora. Kuko iri jambo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ryaba ari ryiza rizasohora, niribi kandi naryo rizasohora. Nta jambo ivuga ngo rihere. Nimba ijuru rihari, rirahari. Bene da rirahari. Kandi nimba Kirisito atarameneye amaraso ubusa, abazake kuzimu barahari, ariko n'abazarijyamo ijuru nabo barahari. Bwira Imana utubukene mfite bugeretseho ubutindi nubwo kutamenyera ijambo. Bwira Imana utimenye ko icyari kunyomora kikampumuriza n'iri jambo. Yibwira uti nariteshesha agaciro. Yibwira uti singe ndisoma. Bwira Imana ngo iyo ngiye gusenga ndayihungura Bibiliya nkayihanaguza agatambaro kubera ivumbi. Bwira Imana uti amasaha yanjye menshi mba nibereye kuri telefone, ariko ijambo ryawe sindiha agaciro. Kandi burya nudahi agaciro ijambo naryo ntirizaguha agaciro. Kuko icyo umuntu abibye nicyo azasarura. Nuha agaciro amagambo n'ubugambo, nuha agaciro ijambo. Ntabwo wagaburirwa utugambo n'amagambo ngo uzakomere, ariko uwariye ijambo wese yarakomeye. Bwira Imana uti iyo ndisoma kera sinari ntabwo nari guta umurongo.
Gira Imana uti iri jambo iyo ngisegura burya menye ko nari gusinzira. Bwira Imana uti iyo nemera rikanyobora sinari kuyoba. Bwira Imana uti iyo ndyubaha sinari gucogora. Yibwire ngo sinari gucika intege. Yibwire ngo sinari yibwire ngo ikosa si rya uwiteka. Bwira Imana ngo ibyambayeho byose nuko utagira ijambo. Bwira Imana uti iyo nza kurisoma nkaribika mu mutima nkaribika byari kungirira umumaro. Bwira Imana uti nibyo nasomye ntago byagumye mu mutima. Imana ngo nibyo numva byinjirira hano bigasohokera ha uti niyo mpamvu ntajya nkomera mu ntambara uti niyo mpamvu umuyaga wose uje urampungabanya bwira Imana uti mbabarira akakanya saba Imana imbabazi saba Imana imbabazi uriri kubwira Imana ngo nigukomeze kandi ufite ijambo izagukomeresha ikise kwidakomeresha ibirayi ni ijambo izagukomeresha tugiye gusenga tangira ukundi jambo guhera nona uya wirishyira mu mutwe ho nyine ntago bihagije wirivuga ntago bihagije uya rimanura urubike no mu mutima kugira ngo utazacumura kuwiteka nkuko Dawidi yavuze ati nzaribika ku mutima ntago yavuze ngo nzaribika ku karimi yavuze ngo nzaribika mu mutwe yavuze ngo nzaribika mu mutima kugira ngo ntazagucumura tugiye gusenga ngiye kukwingingira Imana wakoze amakosa menshi kubwo kudasoma ijambo wakoze amakosa menshi kubwo kutabika ijambo wakoze amakosa menshi uza amakosa wakoze kubwo kutaribika uza ibyaha wakoze kubwo kutaribika uza ubuyobe bwakwinjiranye kubera kutaribika uza ibishuko waguyemo kubera kutaribika mu mutima uza amanyanga usigaye ufite kubera kutaribika uza induru usigaye ushyira ku munwa kubera kutaribika uzi kwisabira gupfa kwawe ko byatewe no kutaribika uzi kwitotombera Imana ugira ko ari ukubera kutaribika kutabikira ijambo byagukize mu gihombo tazanapfa kuvamo kereka ni wongera ukaritora aho waritaye ukaribika kutaribika bishobora gutuma urwana indwara rutazakira kutaribika bishobora gutuma Imana ikureba nabi kutaribika bishobora kugirira ingaruka umuryango wawe kutaribika byakuzanira intambara mu kazi kutaribika iri jambo Imana ya Isaka Imana ya Yakobo Imana ifite ubutware Imana ifite icyubahiro n'igitinyiro Kristo ufite inkota ikebera mu giyombi haleluya Kristo wapfuye ukazuka ukongera kubaho wowe itangiriro ukaba iherezo Yesu turagushimye kubw'iki gitondo cy'umugisha kandi cy'umumaro turagushimye kubw'ijambo rizima kandi ryiza turagushimye kubw'inkomezi y'abagenzi turagushimye kubwo guhembura imitima y'abahungabanye turagushimye kubw'ijambo ryubaka rigasenya turagushimye kubw'ijambo ryegura rikemesha turagushimye kubw'ijambo ryica rigakiza turagushimye kubw'ijambo rikomeretsa rikomura turagushimye kubw'amagambo meza y'ubugingo ugaburiye abana bawe aya magambo ndasenze Kristo uyashyiremo ubushobozi ndetse n'izindi mbaraga uyageze ahantu hatabasha kugerwa aya magambo yinjire mu mitima imeze nk'amabuye aya magambo yinjire mu mitima imitima ihinduka inyama aya magambo yinjire mu bakijijwe n'abadakijijwe iri jambo ryinjire mu basenga n'abadasenga iri jambo ryinjire mu bazungu no mu birabura iri jambo rikandagiraho ntabasha gukandagira iri jambo ritobore mu mitima kandi ryicaremo iri jambo rishore imizi urakoze papa ndagushimye senge abari mu kaga senge abari mu makuba senge igihugu cyacu cy'u Rwanda senge ibihugu by'abaturanyi senge ibihugu by'amahanga ahanyanyagiye ubwoko bwawe senge abatuye isi uwiteka dambura ikiganza cy'imbabazi kibagereho dambura ikiganza cyawe ubabarira abatakuzi ubabarira abaguhiga ubabarira abakurwanya ubabarira abagutoteza ubabarira abatakumvira ubahindure bahinduke kandi baguhindukirire ndagushimye mwami
cyubahiro n'ikibi cyabari mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma nimero zanjye za telefone ni 0 7 5 4 2 6 6 8. Hanyuma mbifurije amahirwe masa yo kubaha no gutinya ubuhanuzi bwo muri iki gitabo Imana ibaha umugisha. Amen.